Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza kuwibagiwe akarenza raka muri raka zigize isengesho. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Izi raka zigize isengesho ni ibyangombwa bigomba kubahirizwa mu masengesho y'umuntu. Kirazira kurenzaho, kirazira no kugabanyaho, ibyo byose bishobora kwangiza isengesho. Kugabanya byo isengesho rirangirika, kabone nubwo umuntu yabyibuka nyuma y'icyumweru ko hari isengesho yasenze yibagiyemo raka imwe, iryo sengesho asabwa kongera kurisenga no kuryishyura kubera ko ryarindi riba ryarapfuye, kubera ko raka irimo ibikorwa byitwa inkingi, n'ibyo bikorwa by'inkingi mu isengesho ntago isengesho rishobora kwemerwa ibyo bikorwa bitabashije kubahirizwa byose. Naraka ibigizwe n'ibyo bikorwa byose nayo ubwayo ikaba inkingi mu nkingi z'isengesho runaka, bityo abagomba kuzubahiriza no kubahiriza iyo raka. Bityo iyo abyibutse ko yayibagiwe isengesho ryarangiye, cyangwa se akabyibuka ritararangira, abasabwa kuyisenga. Niyo yaba yarangije gusenga, iyo yavuye aho yasengeraga asabwa gusubiramo isengesho ryose uko ryakabaye. Naho iyo arengeje kuri za raka habayeho kwibagirwa, uyu nguyu arihanganirwa, ariko yihanganirwa igihe yabimenye. Urugero, akabimenya raka ayirangije yicaye atahiyatu ya nyuma. Ahangaha iyo abimenye ageze ahangaha nibwo akomeza akarangiza tahiyatu, hanyuma agatora salamu. Ariko urugero, aramutse abimenye ari kuri ruku, aramutse abimenye ko ari kuri raka ya gatanu, akabimenya ari muri ruku yo kuri raka ya gatanu, asabwa guhita amanuka akicara tahiyatu, atahiyatu, hanyuma agatora tashahudu, yarangiza agatora salamu, nyuma yo kubama ibyubamo byo kwibagirwa. Naho iyo yarangije isengesho, ibingibi ntacyo byangiza ku isengesho rye iyo byari byabayeho kubwo kwibagirwa. Naho iyo yibukijwe aribwo agihaguruka, akanamenya neza ko ibyo yibukijwe ari byo, bityo nta gushidikanya afite ku byo yibukijwe, cyangwa se akaba nawe ubwe ibyo arimo ntabyo azi, kuko hari igihe umuntu yibagirwa yakibutswa akaba nawe ubwe atazi aho ageze n'icyo asabwa. Icyo gihe uyu nguyu aba agomba kugendera kuri ba bandi bamwibukije no gukurikiza ibyo barimo kumusaba gukora cyangwa se barimo kumwibutsa. Bityo aramutse ahagurutse kuri raka ya gatanu akibutswa, asabwa nk'itegeko ntakuka ko agomba guhita asubira hasi agatora tashahudu ya nyuma, yarangiza agakora ibyubamo byo kwibagirwa, hanyuma agatora salamu. Iyo atabikoze gutyo, ba bandi bamwibukije ababizi neza ko badashidikanya, ntago bemerewe kumukurikira muri ya raka ya nyuma. Basabwa kuguma bicaye kugeza igihe ari buhabasangire, hanyuma bakaza gutorera salamu rimwe. Nawe iyo abikoze noneho abizi ko arengejeho iya gatanu, cyangwa se amara kumwibutsa akabimenya ko ayirengejeho, asabwa kubakurikira. Iyo atabakurikiye isengesho rye rirangirika. Bityo uwo ari wese wasenga raka zirenze umubare wagenwe ku isengesho runaka, abizi, abishaka, yaba yabanje kwibagirwa hanyuma akibuka, iyo akomeje akanangira akazisenga, icyo gihe isengesho rye rirangirika. Wallahu a'lam.